Allo. Muraho neza? Obedi, bimeze bite? Meze neza. Meze neza cyane. Yego, nawe umeze neza? Cyane birenze uko ubitekereza. Ah, ninde turi kuvugana? Esi Mwendo. Inde? Esita. Esther, nawe ufite impano yo kuririmba? Ugiye kuturirimba iyihe ndirimbo? Eh? Ugiye kuturirimbira iyihe ndirimbo? Ngiye kuririmba indirimbo ya Ambassador ya Solange. OK, ngaho twagiye. Uyu Solange yari umwana w'ikinege na nyina ari umupfakazi. Mama Solange akora ibishoboka, arera Solange neza. Mama, muraho, Uwiteka abahire cyane, amwigisha kujya yirinda inshuti mbi, inzoga ndende n'ubusambanyi. Ati: "Solange, umva mwana wanjye, jya wibuka amagambo yanjye maze ubeho neza, iminsi yawe izabe myinshi." Ababyeyi benshi bakora ibishoboka kurera abana baba mu nzira zikwiriye. Muri abo kubahwa, babyeyi beza mwe, izo mpanuro zanyu nziza ntizigasuzugurwe. Umunsi umwe Solange abwira nyina ati: "Uyu munsi ndataha nize mama, kuko ku ishuri batubwiye ko mfite amasomo menshi." Nyamara aramubeshya. Urakoze cyane, Esther.